Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku umusazi arasara akagwa ku ijambo. Uyu mugani bawuca iyo bumvise umuntu w'incyanutsi usanganywe amagambo y'ibitanda-mpaka akocoye ijambo rikirakiranya ibyari byabuze uruhero rw'umuti. Nibwo bavuga banamushima ngo umusazi arasara akagwa ku ijambo. Wakomotse ku musazi Rwugamo wamaze Yuhi Mazimpaka uburakari, yari yaragiriye umuhungu we Nyarwaya atabarutse i Burundi ahagana mu mwaka w'1700. Nyarwaya rwa Mazimpaka yakundaga gushotorana cyane, bukeye atera Uburundi rwihishwa se Mazimpaka atabizi, maze arabuyogoza ahitira mu birangira bya Ntaga, ahica umuganwa waho Rusengo rwa Kanago, anyaga umugore we Kibero cy'Ubukombe aramuzana hamwe n'inka nyinshi n'indi minyago, byose abyereka se Mazimpaka. Aho kubishima arabimwirukanana aramuca ngo kuko yagiye i Burundi atamwohereje, araruwe gusa n'ubushotoranyi bwe buvanze n'ishyaka ryo kwanga kurushwa ubugabo. Nyarwaya yari afite imitwe 3 y'ingabo, irimo uwo muzitwa Ababito, zari intwari cyane. Bukeye atera mu Burundi bw'umusoni bubangikanye n'Ubugesera, arabunesha ahanyaga inka nyinshi, barazambukana zifata hakuno mu Bugesera. Nyarwaya ategeka kurobanura amabara, buri bara rikajya ukwaryo. Barobanura imikara, ibihogo, amagaju, ibitare, ibibamba, ubugondo n'andi mabara yose y'inka yarazirimo. Birangiye haza umugabo w'umusaza abaza abasanze mu nka ati, izi nka z'ibihogo ni izande? Bati ni iza Nyarwaya. Ziriya se z'ibitare? Bati nazo nize. Akomeza kubaza amabara yose y'inka, zose bakamubwira ko ari iza Nyarwaya atabarukanye. Arongera arababaza ati, ko numva zose ari iza Nyarwaya, izanyu ni izihe ko mwatabarukanye? Bati izo twazanye zose nize. Umusaza ati, mbega abantu baruhijwe n'ubusa, mwanyaze inka mwese none muzirekeye umwe? Bati nubwo ari ize, nize natwe kuko turi ingabo ze. Abagaragu ba Nyarwaya baramusanga bamubwira ayo magambo y'umusaza. Ahamagara nyirukuyavuga ati, kuki unteranya n'ingabo zanjye ukazishyiramo umwuka mubi? Aramusingira aramuhondagura. Umusaza ati, urugomo ndeba ufite, harya ngo nuko utabarutse i Busoni? Waba utabarutse mu birangira bya Ntaga kwa Rusengo rwa Kanago ho ntiwavuze ugahora da? Nyarwaya aramureka ahindukirana abo bari kumwe ati, aho hantu murahazi? Baramuhakanira. Biramubabaza cyane kuko batahamenye ngo atereyo. Igihe bakiri aho yibaza uburyo yamenya aho hantu bamwogereje ngo ahatere. Abona umugabo w'Umurundi uje aho bari, ari kumwe n'abana be n'abasore bagera kuri 5. Amugeze iruhande akoma mu mashyi ati, mwana w'umwami, mvuye i Burundi ncitse nza mu Rwanda, ncikanye n'inka 250 n'abana banjye 15 n'abagore 5, byose mbizanye mu Rwanda rwa so, none unyakire uzanyereke so Mazimpaka. Amaze kuvuga atyo, Nyarwaya aramubaza ati, uzi mu birangirwa bya Ntaga kwa Rusengo? Undi ati, ndahazi ndetse niho nturutse. Nyarwaya ahitsa agatima mu nda ati, se ntiwahangeza ukahanyereka? Uwo Murundi ati, ujya kwenda iki?
ati ndashaka kuhatera. Umurundi aramwenyura ati wowe utera mu birangirwa bya Ntaga? Nyarwaya arikiriza. Umurundi ati ufite ingabo zingana zite ushaka kuhateza? Nyarwaya ati nizi turi kumwe gusa. Umurundi atubiziranyeho na so? Undi atoya. Umurundi ati hari Imana wejeje zo kuhatera? Nyarwaya ati ntabwo naharagurije kuko ntari nsanzwe mpazi. Umurundi amugira inama ati banza ujyane iminyago, dore ni myinshi, ndetse nanjye unshyiremo n'abana banjye 15 n'abagore 5 n'inka 250, maze ujye inama na so muragurize gutera mu birangirwa, kandi umwongeze ingabo izi ntizihagije. Ati nta hantu barirwa. Ati mbese wumvise ko hari umwami wigeze kuhatera? Nyarwaya ati ntawe numvise. Undi ati naho rero genda ubanze ujye inama na so, nakwemerera uzatereyo nzahakwereka. Nyarwaya ararakara kuko iyo nama itamunogeye. Abwira uwo Murundi ati namara amaje ndaterayo nta kimbuza. Umurundi ati utagira ngo ndi umunyabwoba, hogi nkujyaneyo ndetse n'abana banjye ntibasigara keretse abatoya n'abagore, bo nibasigarane n'abantu bawe basigaye muri iyi minyago. Atariko mwana w'umwami, ubwo wanze kutujya imigabo, nitugerayo turajya imikokwe, ni ukuvuga imikoke. Arongera ati ni byiza ko twajya tugenda nijoro, ku manywa tugatebera mu bibira, tukazatumburuka tugezeyo. Ati naho turamutse dutabaye ku manywa, twatangira kurasana tukiri ku nkiko, tukazashirira mu nzira, nibura tutanagezeyo ngo uharebe. Nyarwaya yemera iyo nama, bakajya bahaguruka nijoro, bwajya gucya bakarigita mu mashyamba, kuko uwo Murundi yari azi inzira zose zijyayo. Bakomeza batyo barinda kugera mu birangirwa. Batunguka kwa Rusengo ku mugoroba, basanga adahari. Yari yaragiye mu rundi rugo rwe, ari narwo ingabo ze z'intwari zabagamo. Nyarwaya ajya mu rugo, aramukanya n'umugore wa Rusengo. Birangiye amubaza aho umugabo wari. Umugore arahamubwira. Nyarwaya ati yamenye ko namuteye arahunga. Umugore ati si uguhunga, yagiye hambere, ahubwo namenya ako gakuru uzamubona. Nyarwaya ati ndamuteye Nyarwaya rwa Yuhi, ndi inkaka ya Burunga. Nishe nta gihera mucuza imfura, iyanjye irandamira ndatsinda. Ati ndaye hano kandi turaryamana. Undi ati naba nibyo, naho ibyo gutera byo ntabyo wishoboreye. Niba rero wazanywe no kwisambanira, dore ndi hano, umugabo wanjye ntahari, simfite undwanaho. Ariko nibijya kugeza ejo iki gihe utarabona uwanshatse, uzabona uwambyaye. Umugore wa Rusengo amutumaho intumwa zimpaye amaguru ariko bucece, ati nimwihute mujye kumubwira ko Nyarwaya yamuteye, kandi mumubwire ko yahinduye urugo rwe, ari we wabaye nyirarwo mu buriri, mutahasigaye ni wowe warumukuramo, byaba bikunaniye rukaburwe. Intumwa zigenda ubutarora inyuma, zisohoza ubutumwa. Rusengo amaze kumva ko Nyarwaya amubereye mu rugo, aratangara cyane. Ati hahisha Mazimpaka wenyine, umuntu wahishirije inzoga ku ijuru rya Kamonyi, none umuhungu we akaba yaje kuzisindira mu birangirwa bya Ntaga. Ubwo araratumye intumwa zigenda ijoro ryose, zijya mu ngerero guhuruza. Bujya gucya ingabo ze zimusesekaraho. Rusengo ahurura ubwo, Uburundi burashika, ingabo ziba nyinshi cyane. Bigiye kugeza nimugoroba, Rusengo n'ingabo basesekariwe mu birangirwa. Basanga Nyarwaya yashegeye mu rugo kwa Rusengo yamwiteguye. Ingabo za Nyarwaya zisanganira iza Rusengo, icumu rirasabira. Nyarwaya ava ku buriri, arambara, afata intwaro ze arasohoka.
Ageze mu muryango, umugore wa Rusengo aramukurikira. Ageze mu rugo, umugore aba ageze mu muryango. Nyarwaya arasitara, umugore ati mpore ndi kibero cy'ubukombe, umugabo twararanye ntakomereka. Nyarwaya arabyumva aramusubiza ati urakoze wowe kabyara we, ubwo umpumurije. Nyarwaya yiruka avuna ingabo ze. Umugore yisubirira mu nzu ye. Ubwo ariko intambara yarahosheje kuko bwari bwije, bamwe bajya iwabo abandi bajya kwa Rusengo mu rugo, Abanyarwaya bajya mu ngando zabo. Mu gitondo cya kare bashinga ingamba, bamwe mu myanya yabo abandi mu yabo. Nanone bwira ari ntabanesha abandi. Ariko ubwo Nyarwaya yari afite umutwe w'intwari cyane witwaga Ababito, akaba yabakumirije ababuza kurasana ngo bazarasana Abarundi bamaze gucogora. Rusengo nawe yari afite ingabo z'intwari cyane zitwaga Abana b'Ingwe, nawe yabakumirije ngo bazarasana Abanyarwanda bamaze kunanirwa. Ubwo bwenge umwe yabugize ukwe, undi abugira ukwe. Hashize iminsi 3 barasana, imyambi n'amacumu by'Abanyarwanda bibashiriraho. Nyarwaya abaza wa Murundi wamucikiye akamuyobora aho ngaho ati mbese nta hantu wamenya hiherereye cyane ngo tujyaneyo abacuzi n'abatanazi tujye gushakira ingabo imyambi n'amacumu? Undi ati ndahazi. Nyarwaya abwira umwana we bari batabaranye witwaga Bideri ati sigara ku rugamba, ngiye gushaka intwaro z'aba bantu, dore izindi zimaze gushira, kandi ejo uzarekure Ababito bajye ku rugamba. Nyarwaya ajyana na wa Murundi, bajyana ahantu h'ishyamba ryarimo umukoke uteye ubwoba, urimo isuri n'andi mahwa n'imifatangwe. Bawushoka baciye mu mwambu wawo. Uwo Murundi yibutsa Nyarwaya rya jambo yamubwiraga yari kumva inama ye, ati sinakubwiye ko ubwo wanze ko tujya imigabo nitugerayo tuzajya imikoke? Dore imikoke nakubwiye niyo yiye. Nyarwaya ati ni koko wambwiye ukuri, ariko sindava kwizima, ndacyakomeje imigabo yo kurwana. Ubwo rero bamaze kugera aho hantu, batangira umurimo wo gucukura no gutanaga no gukwikira amacumu yavunikiye mu babisha. Babikorana umwete. Ubwo Bideri n'ingabo zabo basigaye ku rugamba. Bukeye umwimirizi w'Ababito arabazibukira, bajya ku rugamba. Rusengo nawe akaba yararanye umugambi wo kurekurira Abana b'Ingwe ku rugamba. Uwo munsi Ababito n'Abana b'Ingwe barasakirana. Rucura akabunda rwiyama impunzi, barutera amazi aragaruka. Ni ukuvuga ko bose barasanye badasubira inyuma. Hashize iminsi 3 bikimeze bityo, Rusengo ahamagara Bideri ati ye Bideri bya Nyarwaya we. Undi aramwitaba ati hagarika bawe nanjye mpagarika banjye maze tuvugane. Bahagarika intambara, ingabo zose ziraruhuka. Rusengo ati tuvugane. Rusengo ati yewe Bideri we. Undi ati ye. Ati waje uzanye na so, muza munteye, muza muri abatindi, musanga ndi umwinazi. Mwaje muri icyago, musanga ndi kabutindi, mwaje muri bunyice, mukanzungura birabananira. Nanjye nibwiraga ko nzabica mu minsi 2, nkaba mbamazeho, none sinabishoboye. Ndagira ngo nkubwire inama mfite, nubwo ntaheruka kubona so, ariko uri mu cyimbo cye. Enda dutorane inka, izanyu muzijyane, izibaye izanjye nzisigarane, kandi izo muzabona zitageze hano muzazitware nazo. Bideri ati ndabyemeye. Intambara irahosha. Bukeye inka zose ziratumizwa, ziteranira hagati yabo, barazitoranya. Birangiye hasigara inka imwe ariko nziza cyane. Rusengo abwira Bideri
ati nararagiye, narafukuye nduhira, naciye icyarire, narakenuye, none iyi nka yingororere. Bideri ati nanjye nishwe n'izuba, naranyagiwe, naraye indaro mbi, none iyi nka yinzimanire. Rusengo aranga, Bideri aranga, inka barayipfa, bongera kurasana. Uwo munsi bakora ibyo, Nyarwaya arangiza umurimo wamujyanye. Yari yaracurishije icumu ry'umuhida rinini na rirerire, n'umuhunda waryo munini kandi muremure. Barikwikira mu ruti runini rukomeye. Nyarwaya aritera ku rutugu, bava muri wa mukoke bajya mu ngando aho abandi bari bateraniye. Bahagera nijoro. Bideri amutekerereza uko yatoranye inka na Rusengo, nuko bananiranywe ku nka imwe, hakabura uwayiharira undi. Nyarwaya ashima Bideri kuko yanze kuyimuharira, ati kandi iri joro ndamwica nta kabuza. Ubwo Nyarwaya asezera ku ngabo ze, ati ndagiye, namwe nimugeza mu gicuku mutere kwa Rusengo, muvuge ibyivugo, musese imyugariro, bamwe muca imbere abandi inyuma, mugote urugo. Aragenda, agezeyo aca igico, aragumya yumva uko bavuga imihigo yabo. Bigejeje mu gicuku barasinzira. Aromboka no mu muryango w'inzu Rusengo aryamyemo, acukurira rya cumu mu irebe ry'umuryango, arishinga impirike rireba mu nzu, ararishimangira cyane, yurira inzu, yicara hejuru y'uruhamo rw'umuryango, afata icumu mu ntoki. Bitinzeho gato, ingabo ze zitera nk'uko yabibabwiye. Basesa imyugariro, bavugira ibyivugo icyarimwe. Abari mu nzu Rusengo yarayemo bakangukira mu bitotsi. Ugize ngo arasohoka, akibamba kuri rya cumu, ati ndashize mwokanyagwamo. Rimaze kwica batatu riravunika. Ubwo Rusengo nawe arabyuka, arambara, arasohoka. Ageze imbere y'umuryango, Nyarwaya amutera icumu mu gihumbi, rimutunguka hejuru y'umukondo. Akubita ibipfukamiro hasi, ati nkwice Karuretwa imanzi ya Burunga. Abari muri urwo rugo iza Nyarwaya zirabarimarima, ingo zirashya, inka ziranyagwa. Nyarwaya yinjira mu nzu, abwira wa mugore Kibero cy'ubukombe, ati wambwiye ko umugabo wakurayeho adakomereka, none ntabwo ngusiga. Baramuheka, aramutabarukana. Nyarwaya atabaruka mu Burundi afite ishema, ashoreye iminyago myinshi avanye mu Birangirwa. Ageze mu Rwanda atumiza iyo yakuye mu Busoni, inka zirakubita ziruzura, iminyago ibishyano ryose. Ariko kandi mu bantu 3,000 bisaga yari yatabaranye, yari asigaranye nk'igihumbi gusa, abandi baraguye ku rugamba. Atuma kuri se, atabarutse yohereza n'abavuzi b'amacumu. Mazimpaka aramwitegura, ingabo ziriraba, ni ukuvuga zisiga ingwa. Zigeze hafi y'ibwami bararirimba, iminyago ibajya imbere. Hari imandwa yabaga ibwami, yari yarahawe gusanganira iminyago ya Nyarwaya, ibigenza uko isanzwe. Ingabo ziravunywa, ziza mu rugo ibwami. Mazimpaka azibonye asanga ari nkeya cyane, abaza Nyarwaya, ati abantu banjye wabaguranye inka aba arizo unzanira? Cyo untekerereza ko nkeneye inka kurusha abantu? Nyarwaya ati none se ko twarasanaga n'abantu b'intwari, twajyaga kubicamo bakatureka gusa? Mazimpaka ati se nayo yose? Wagiye woherejwe nande udafite imana n'umugaba? Undi ati ubundi se ko nari nsanzwe ntabara ntakubwiye, narazaga ukangaya, ahubwo ntiwanshimaga ndetse ukangororera. Mazimpaka aranga, ararubira, aramuca, kuko yateye ingabo icyorezo. Nyarwaya arakerakera, abura iyo ajya biramushobera. Abantu bagerageje kumuhakirirwa
birananirana. Mazimpaka ati ntajye gutegeka igihugu yatsinze. Bimaze gushoberana haza umusazi witwa Rwugamo, yari asanzwe azi ibwami. Abwira Mazimpaka ati ngufitiye ijambo rikomeye, ariko banza umpe akayoga kuko mfite inyota. Bamuha inzoga aranywa. Bimaze akanya ati reka nkwicare ku bibero maze nkubwire. Mazimpaka kuko yamukundaga by'igikinisho aremera. Rwugamo amaze kumugera ku bibero ataho kuba intwari ibwami nahawe umusazi. Dore Nyarwaya umwana w'umwami yatabaye Burundi, yica Rusengo mu birangirwa bya Ntaga, atabarukana iminyago itabarika, none bamuciye arakerakera. Naho nge Rwugamo rw'umusazi nicaye ku bibero by'umwami ndanywa inzoga y'ubuki. Abantu bateraniye aho bahoze basabira Nyarwaya imbabazi baraseka, bati umusazi ariguyeho, ni ukuvuga ijambo ry'ukuri. Umwami abwira wa musazi ati mvira ku bibero. Ahamagaza Nyarwaya abyicaraho. Abari aho bamukurira ubwatsi barishima, bashima n'uwo musazi Rwugamo. Mazimpaka abaza Nyarwaya ati ko mbona ugenda utera itako, abo wica ubica ute? Nyarwaya ati ndi inkuba nk'iyo hejuru, kandi n'uwajya kunsiga ntiyasiga icumu ryanjye. Nyarwaya rero amaze kwicara ku bibero bya se, inzoga ziratumirwa, ingabo ziravunywa, inkera irararwa. Mazimpaka atega amatwi intwari zimubwira imihigo, zimutura iminyago n'ibinyita. Nyarwaya aragororerwa, na wa Murundi bajyanaga imikoke aragororerwa, ndetse cyane kuko Mazimpaka yamugororeye na Nyarwaya akamugororera. Hanyuma bagenda batanga ingororano no mu bandi batabarukanye bakurikije uko barushanwa ubugabo. Wa mugore wa Rusengo Kibero cy'ubukombe Nyarwaya aramutunga, banabyarana abana benshi. Ibyigororerwa bihetuye banzika ibiganiro bisanzwe. Havamo umugabo muri abo bari ibwami abwira Nyarwaya ati dore ko nguri inkuba nk'iyo hejuru, nge twirutse nagusiga. Ibyigororerwa bihetuye banzika ibiganiro bisanzwe. Havamo umugabo muri abo bari ibwami abwira Nyarwaya ati dore ko nguri inkuba nk'iyo hejuru, nge twirutse nagusiga. Abandi bati nimwiruke turebe. Bariruka. Wa mugabo agiye kumusiga, Nyarwaya amukurikiza icumu rimwahuranya mu gihumbi amutsindaho. Mazimpaka agiye kurakara, abari aho baturarakazwa n'ubusa, uriya mugabo niwe wisengeye urupfu. Bati Nyarwaya yakubwiye ko ari inkuba nk'iyo hejuru, kandi n'uwajya kumusiga atasiga icumu rye. Birasekwa, umugabo ahera atyo. Nawe wa musazi Rwugamo Nyarwaya aramuvuza arakira, aranamukiza. Nuko rya jambo ngo umusazi ariguyeho, rubanda bakomeza kuryogeza kuko ryakijije Nyarwaya uburakari bwa se. Bukeye rihimbirwaho uyu mugani ngo umusazi arasara akagwa ku ijambo, ari wo baca iyo hagize incyanutsi isanzwe ivuga ibitandampaka ikocora ijambo, bakaryenderaho inkunga yo gukiranura ibyari byabuze uruhero rw'umuti. Kugwa ku ijambo ni ukunguka inama y'ingirakamaro.